Munsi yabyo bimeze bikubita amazi gutya nyine bukaguma bugenda. None ayo mazi niyo wambwiraga Zanzibar, ese niyo tuzagendamo? Aha ni ukuvuga so rero iyo océan rero aho ifatanira n'ubutaka, hari ibihugu bibaho, hari ibihugu biba bigira nka Tanzania ifata océan, ihura na océan, ifatana n'ubutaka. Aho hantu rero haba hari umucanga mwiza w'umweru. Umucanga mwiza w'umweru, amazi, urumva amazi aba ari meza, haba hari akayaga katajya karangira. Urareba amaso yawe akagenda, ukareba amaso, ukareba n'ahariya nyine amazi akora ku nuza ku gicu, akazuba karaka ukakabona nyine, akazuba karimo karaza. Twarangiza tukagenda aho ngaho, tukicara ku mahoteli yaho ku mucanga, ukambara bikini. Bikini urayizi? Bikini urayizi? Bikini, yego. Bikini imera gute? Bikini imera Bikini? gute? Harya bikini, urumva ni agakanzu keza gasa neza, kameze neza nyine, nose wese ubyumva. Oya, bikini kaba ari bikini, kaba ari nk'akantu nk'agakariso, urumva gasa gafite noneho n'agatopu n'akantu ko hejuru ubika like uhishaho amabere gusa, n'ahandi hasi uba uhishaho gusa nyine, ewana nyuza nyine ibiboro byo hagati. None dubwo urumva ibyo bintu nabyambara? None se uragira ngo kuba umugore wa Dumba usabwa iki? Uragira ngo kuba Yewe. umugore wa Dumba Dumba noneho mbaye reka nkubwire, ntabwo mbaye umuntu, ahubwo mbaye umunyamirambo, umunyamoko, ubwo aho naba mbaye umunyakosimosi. Oya. Joyce, ubwo nubwo busirimu, isi niho igeze. Hanyuma se ningira ubusirimu gutya, abantu bambone bate? Nurajya Bambone kuri ngo ndi umusirimu se bamike? Nurajya kuri piscine? No, ntabwo ndajyayo na rimwe du, ahubwo mana we du, ahubwo nzajyayo ryari? Udafite bikini kandi udashobora no kuyambara. Erega ntabwo Ntabwo ushobora nakambara wakabaye ukanzu ujya he? Ariko kuri piscine nakambara ikanzu. Uvuze ngo ni kuri he? Kuri piscine. Joyce, ariko urabizi ko mukunda cyane. Iryo jambo ni ryo jambo nkunda mu buzima bwanjye urimbwiye. Ewa, Ndeke nkubwiye ko iyo nkubwiye ko ngukunda biragushimisha. Of course, si wowe wenyine, n'umukobwa n'undi muntu uwo ari we wese yambwiye ko ankunda, mba numva birenze. Eh, mbabarira, ibyo ni ibiki se? He. Nasi! Iyo nkubwiye ko gutya nawe ngiye kujya mbona nkubwira ibintu bituma ufuha kugira ngo mbone ko hari umuntu unkunda, like hari umuntu unyitayeho, sibyo? Ubu tugeze kuri ubu nanjye ngo ngufuhishe, ubu nanjye bashaka ko ngufuhisha, dufuhisha. Wowe se kubikora buri munsi, buri munsi ntuzamura abakobwa hano, simba nicecekeye? Wari bwabone nkora live nkazamura umuhungu? No. No, abantu barabizi. Mbese nta kundi Iyo ujya kugufuhisha. kuzamura, uzamura n'ibyuki. Ntushobora kuzamura umukobwa usa nabi wenda undusha ububi, uzamura abakobwa beza. Ni abeza basa gute? Bariya abakobwa bose uzamura se ugira ngo hari umubu urimo? Wajya uzamura abakobwa babi ku mutima. Ubu urashaka kumbwira ko ari umukobwa mwiza nigeze kuzamura hano kurusha ubwiza? Oya, nawe. Thank you. Numva gutangiye kuvuga ubusa ngo nzamuke. Dumba uruha agaciro mu buzima bw'abantu benshi pe. Ni ukuri, uruha agaciro mu buzima bw'abantu benshi. Wowe ukaba Abantu uw'agaciro. ntibakunde, umva nako baragukunda. Ahubwo nanjye ujye ubabwira bankunde, Mana yanjye. Noneho wowe ukaba Dumba. uw'agaciro mu buzima bwanjye. Of course. Subiramo ako kantu. Of course. Umva, utajyanga iri jambo nkubwiye ntarizi. Umva nkwereke. Icyo risobanura. Umva nkwereke, banza ukuri ako kantu wambaye mu mutwe. Rekura imisatsi, ak'inyuma gakuremo ako wapfungishije. Bana we, tugiye gutuma ngakuramo se ubukwe yuko mu gitondo ndazinduka njya mu kazi. Ndetse ntushobora kongera gufunga, ushobora kongera kugafunga. Oya, ni muri salo bamfungira, kandi ejo nzajya gushutinga. Ah. Duwambabariye sinkafungure, mu gitondo ndajya gushutinga. Nta Kandi kibazo. ntabwo ejo nzajya. Nta kibazo, basigira gutya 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 umusatsi turebe. Ariko baradumba dumba. Nubaho, nubaho. Si mbaho, si ntago mbaho du. Ntabwo ubaho. Kandi mbaho. Ajya njya ndeba muri ajye like njya nireba nkabona simbaho. Wireba he? Udatuma ngo turaza abantu bagahita bandaga. Rero kiriya nyine birebamo ntabwo nzi kukivuga. Vuga, okay, ngiye kukikwigisha ko mu Gifaransa biragoye. Yego. Ngiye kukikubwira mu Cyongereza. Yego. Mvuga mirror. Mila. Ko numva se ujya kubinyigisha uko kwa kundi nari ngiye kubivuga. Mirror, mvuga ngo ra. Mila. Pana la, ra. Hari différence hagati ya la na ra. Vuga ra. Ra, Yesu, ndumva barema.